ni umwami watwaye Rwanda ubutwari tumuziho nuko ari we muntu wabashije kurubundura akarugarura mu maboko koko rukitwa Rwanda rwari rwaratwawe no ware w'umunyabungo nsiburanye bunga. Uwo ni Kwizera Omeri, umukozi ushinzwe ibikorwa remezo mu kigo ndangamuco Ikirenge kiri mu karere ka Rulindo. Usobanura iby'umwami uzwiho ibitangaza wabayeho mu Rwanda rwo hambere. Nta kirenge cyagaragara nubwo hitwa ku kirenge, nyamara ngo cyari gihari imbere y'uko abashinwa habatunganya umuhanda. Iki kirenge bagakuraho urutare cyariho ni mu karere ka Rulindo ahitwa ku kirenge. Nyamara ku mpamvu y'ayo mateka akomeye y'ubutwari bwa Ruganzu Ndori uzwiho ibitangaza no gukura u Rwanda mu maboko y'abanyabungo. Byatumye hubakwa ikigo ndangamuco Ikirenge hashyirwa ikibumbano munima kigaragaza uwo mugabo wabayeho mu binyejana biri munsi ya 14 dore ko bamwehe badahuriza ku gihe yabayeho. Kwizera Omeri aragaruka ku by'iki kirenge ngo cyahozeho ariko ntikibe kigihari ku mpamvu zikorwa ry'uyu muhanda wa kaburimbo wo mu majyaruguru. Abakuze bahatuye ngo bakiri inkumi n'abasore ngo iki kirenge cya Ruganzu barakibonaga ndetse ngo bakaza no kugiteguraho. Hiswe ku kirenge cya Ruganzu n'izina ryahitiriwe uwo mwami Ruganzu Ndori wa kabiri bitewe n'ikirenge cyahagaragaraga mu myaka yo hambere. Iyi mihanda yose ya kizungu itarabaho icyo kirenge cyari gihari koko kivugwa ko ari cy'umwami Ruganzu. Icyo kirenge cyari gicukuye mwibuye ni nka footprint ni nkuko wakandagira ahantu ikirenge cyawe kigasigara kishushanyijeho. Hahita hitwa rero ku kirenge cya Ruganzu. Ubajije iyo uganirije abakecuru n'abasaza bose bo mu iki gice nk'abakecuru dukunda kuganira bo batubwiza ukuri bakatubwira ko bo bakiri n'inkumi bajyaga gutegura inshinge. Mbega cyari ikintu gikomeye mu muco w'abanyarwanda badashobora kwibagirwa. Ruganzu Ndori ngo yari umwana muto ubwo sendahiro cy'amatare yicwaga n'abanyabungo. Iki gikomangoma kigahungirizwa ikeragwe muri Tanzania kwa nyirasenge Nyabunyana aho yaje kugaruka mu Rwanda akarukura ibunyage ngo yataza kubikora ntaho Rwanda rubaruri. Kwizera Omer babyanze bikunze yataza kurubundura ngarukure mu maboko y'abanyabungo ntabwo tuba twirata ko turi abanyarwanda ururimi ntabwo bari rumwe ntabwo tuba twirata icyo turi cyo ntabwo tuba twirata Rwanda rwacu byanze bikunze natwe tuba tuvuga ko bamwe ari abashi abandi ari abaki ariko ntabwo tuba twirata ngo dusangire ururimi rumwe ngo dusangiye iki. Ibyo ngibyo ni ibintu njyewe nemeza ko dukesha Ruganzu koko warugaruye mu maboko y'abanyarwanda. Umwami Ruganzu Ndori avugwaho byinshi bitandukanye ngo ni umwami wigiraga gutata agatera kandi agatsinda ngo yanyuraga ahantu bikigaragaza aho kandagiye aho imbwa ze zinyuze naho ngo hakigaragaza aho yagiye avubura amazi akoresheje icumu n'ibindi byinshi ibiri mu bivugwa kuri uyu mwami w'igitangaza wabayeho mu gihe ikoranabuhanga ritari ryakaje. Uretse kubibwirwa ntawe abashije gufata ifoto ye ku buryo n'abamwigana ari ikimenyetso kuko batazi isura ye nyirizina. Ariko Ruganzu ibyo yakoze byo ntago byibagirana ababisobanura bahamya ko ari bitangaza. Ngiki ikibumbano cyangwa statue kigaragara mu kigo ndangamuco Ikirenge kiri mu karere ka Rulindo ni igishushanyo cyangwa se ikibumbano kigaragaza umugabo Ruganzu Ndori uzwiho ubutwari bavuga ko yakoze ibintu bikomeye bifite imbaraga harimo kuba aho yanyuraga hose harigaragazaga harimo kuba aho yanyuraga hose yarahakoraga igikorwa harimo ko yarwanaga agatsinda harimo ko ngo yabohoye u Rwanda akarukura mu maboko y'abari bambuye ubwami isi. Fulgence hakizuwera Loyo TV.